Iraguha Sonia ni umugore witeje imbere. Uyu akaba ari umugore ufite resitora ikomeye cyane mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi wa none yasangije abandi bagore urugendo rwe guhera akiri mutoya mu bucuruzi kugera ageze ku rwego rushimishije, urugendo yaciyemo rwose rutandukanye. Ahangaha yagomeje aha abagore amasomo atandukanye, by'umwihariko yiganjemo ubucuruzi, aho ashishikariza kwiteza imbere mu buryo bwose bushoboka. Ahangaha yagomeje abaganiriza uburyo umuntu ashobora guhera hasi akazamuka akagera hejuru atifashishije inguzanyo ya banki cyangwa se ibindi bintu bishobora kumufasha kubona amafaranga vuba. Yagomeje agira ati: "Ubushobozi buke ufite ushobora gutangira business, yewe no guhera ku mafaranga 5000 rwose watangira business kandi igakura, ariko abantu kugira ngo uzabibumvishe biragora." Akomeza abaha urugero rw'uburyo yatangiriye ku bintu biciriritse cyane, gusa uko iminsi yagiye yicuma bigenda bikura. Gusa yagomeje avuga yuko ibi byose abikesha kuguhozaho kandi kudacika intege, ndetse no gusesagura rimwe na rimwe biri mu bintu bidindiza iterambere ry'umuntu. Uyu mudamu Sonia afite resitora ikomeye cyane mu mujyi wa Kigali. Yagomeje ababwira yuko iyi resitora afite ari intangarugero ku mudamu witeje imbere kandi ugifite urugendo runini mu iterambere. Yagomeje aganiriza bano babyeyi, ndetse bamwe na bamwe rwose abaha impanuro ziganjemo ubuhamya yagiye atanga mu rugendo rwe rwo kwiteza imbere kuva aho yahereye kugera aho ageze, ndetse bamwe na bamwe rwose bibabera isomo. Muri iyi minsi ya none Leta y'u Rwanda yahaye amahirwe abagore cyangwa se abadamu kwiteza imbere mu buryo bwose bushoboka, aho yabashyize muri gahunda za leta zitandukanye, mu gihe mu myaka yashize cyangwa se mu myaka ya kera byabaga bigoye cyane. Mu myaka myinshi ishize umugore yabaga ari inyuma mu gikari nta kintu azi. Yewe uyu munsi wa none byarahindutse cyane, kuko abadamu urabasanga muri gahunda zose cyangwa se ahantu hose, yaba mu bumenyingiro, mu bunyamakuru, gutwara ibinyabiziga n'izindi domaine zitandukanye muri leta usangamo igitsina gore. Uyu munsi wa none umugore arashoboye, kubera ko ibikorwa byose umugabo akora uyu munsi n'umugore ari kubishobora kandi bigakunda. Abagore bahawe ijambo kandi bigaragaza rwose nk'abantu babishoboye. Uyu munsi wa none Sonia yabaye urugero rwiza rw'umugore witeje imbere, binaviramo isomo abandi bantu batandukanye, cyane cyane biganjemo igitsina gore, ndetse binatanga isura ko umugore ashobora kwikuramo akigeza ahandi, ndetse agakora ibintu bihambaye cyane. Hano wisanze ni ku Taifa Rwanda. Nimba uri mushyashya ukande subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi, umenye amakuru mashyashya agezweho. Ciao ciao, nawo mu nkuru itaha. Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe.